Reka twisekere, bantu banjye. Wa Mana we, uri Imana koko! Uyu munsi rero igitwenge 250 araje, kandi ni ukuri araje rwose kwiganirira na bene wacu b'Abarundi. Burya erega aba bantu b'abaturanyi bacu ni bene wacu, kandi burya duhuje byinshi mu muco, uretse ko hari duke duke nyine turahushana, ariko ubundi duhuje byinshi mu by'ukuri, tukagenderana, uretse ko haje ivunja cyangwa se ngo niba ari umugera mu kirenge, nuko abantu ntitukiva aho turi. Ariko rero ibintu birasubira mu buryo, twizera Uwiteka. Nuko rero bene wacu b'Abarundi burya ni inshuti, turabakunda. Ikimenyimenyi, Umunyarwanda wese agendana Umurundi ku kuguru, aramugendana, akamwibuka, ndetse akanamurinda ko nta n'ikintu agomba kumukoraho. Ako nta kandi gaciyemo. Burya twese nyine turi abavukanyi, kandi Abarundi turabemera, tuje ururimi, uru rurimi rwacu nka 90 n'ibice ntaribuka ibintu bijya guhura. Gusa Abarundi turabakunda iyo bavuga, ariko cyane cyane abakobwa babo bakabyara we. Zikunda abagore. Barimo baradayanga, ukumva baravuga mama we, ukumva bamubwira ngo nasubiremo, ukumva biraryoshye. Ariko abagabo rwose, tuvugishije ukuri, iyo muvuga shamba rwose ntabwo bituryohera neza. Ngahimva nk'uwo mujenerali ahawe interview n'umunyamakuru w'Umunyarwanda, nuko mon général, batubwiye ko mwatewe na Red Tambura Tambura, kandi ngo ya mlima mereye nabi, mbese mwatubwira ku byabereye ku rugamba? Mugabo erega burya twe twama turi poze, kandi mu Kirundi baragira ngo umwanzi yamakuronde si wewe wo mumuronde. Ngaho yumva nuko général ako sinamuvera nyine, niko kiravugika gutyo buhoro buhoro, Abarundi baba bitonze, kandi nibyo koko. Ariko ari nk'Umunyarwanda ukamubaza ati: "Mon général, byari bimeze gute?" Atubwira ati: "Twabakubise turashanyaguza." Mbese ukagira ngo intambara isiba iranarangira muri ako kanya muri no kuvugana, mbese aba no kurwana. Nuko twibereyeho nyine, ibyacu ni vutu vutu, ni byihuse, ariko Abarundi ni buhoro buhoro, pole pole, mpore mpore. Ariko ibyo ntabwo, urumva nyine twese tugomba kuzuzanya, twese nyine ntabwo byaba hejuru hejuru, reka da, byaba ari ibibazo. Rero turabakunda. Rero mu minsi ishize niko twari tucyambuka Akanyaru bigakunda, iriho ritarajya mu kirenge, ngeze gutya nsura mu bushuti wanjye Ninahazwe, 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 Ninahazwe. Ariko urumva iryo zina naryo, uvuge uyu Munyarwanda ngo urakaninahazwa, yagira ngo hari nko gukorerwa torture, yagira ngo uranamututse, kandi ni ukuri. Ugize ngo Ninahazwe ni ibintu byiza, Imana yacu ni Ninahazwe. Reka ibyo simbyinjiramo cyane, ni ibintu bya mpwemu, ntabwo nshaka kubyinjiramo byadutinza. Ariko ngeze i Bujumbura baranyakira, mama mukeke, mererwa neza, maze rero barambwira bati: "Tuzajya ruguru." Nkora kuri za bottines, nibwira ko ari hiking, nibwira ko tugiye kuzamuka imisozi. Ndumiwe! Imisozi tukazamuka, naho burya ruguru ni mu giturage aho abantu baba, ntabwo nari mbizi. No turashogosheye, mbona tukamanuka kugira ngo tuzamuke, ariko ibyo sinabaransobanurira, ndabimenya. Tugezeyo nsanga rero bafite umushinga wo korora ihene zikabyara amashunushunu, ngo abana bafite bwaki bakanywa. Nuko umugabo abona ihene yaba ijya kugira ntihazwe, abona ihene yajya kugira nk'ibiro 50, arahita yingereka ati: "Umva," ati: "Reba irya mpene." Ugize ngo Ndavuga nti: "Karabaye, mukagira Imana mwe." Nuko ndebye ku ruhande, ndetse sinakibaguzwa, maze ngiye kugira gutya bikanu bigiye gukebana, ndamubwira nti: "Ese Nini nahazwe, aho wakoreye ibyo ngibyo wambwiye nturarangiza?"